kwezi kwa shumi mu kwezi kwa kwakira makumyabiri na gatatu mu kiganiro Sports Zone rwose cyo ikiri kiganiro Sports Zone cya gatatu muri kuno kwezi kwa shumi akangura ko mukiri kiganiro Sports Zone rwose turi kumwe n'abafite kuri benshi bagiye batandukanye na turi kumwe na Jia Sana mu kugura amafaranga 300 ni Jia Sana waza kuba uyasanga yaba imodoka igiye atandukanye amakantine amasupermarché ndetse n'amahoteli waza kuba uzasanga amafaranga 300 reka mbwire ko ubwoko rero tubakorera ari ubwoko bugeze kuri bune harikozwe mu ricunga harikozwe mu mwembe harikozwe muri pome ndetse zose twashaka tumusitari rero tuhongeramo inkeri zo kuba ubwoko bwa kane ubifuza guhamagara cyangwa se kurangura urahamagara kuri 07/08/2013 gusa uno munsi ntabwo nk'ibisanzwe muhumbizi ko kuva ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane mbari kumwe na mugenzi wanjye Yonatani meze bibi neza cyane yewe mfunzemo neza nta kibazo Yonatani so muri bibiliya basha none se ni ihire jambo yibuka bavuze kuri Yonatani reka se ubwo zuri wumuna Yonatani nta nubwo ziko bana mukore n'indirimbo Yonatani niwe muntu wa mbere wakundaga Dawidi kuko yari mwene Sawuli rwose ikintu nzi kuri Yonatani umuntu nzi muri bibiliya bamwita Yona aya Yona urawigisha umureke kuko Yona n'ubundi we yari yaragomeye Imana ubona ko atumva ariko bita Yonatani we yari umuntu ukomeye cyane yari inshuti ya Dawidi cyane amubwira ati yinjiye mu nda y'urufi arongera ruvamo n'igihano bari baramuhaye ngo yari yarigometse ku bwami avuga ati ngiyeyo ndakazi igifi kimubika iminsi itatu Yona yabwiye abantu b'umunyanja aya atakamba ati nyamuneka yabwiye abantu b'umunyanja yabwiye abantu atari ko ubundi meze bite ko tutabona amafi ariko iyi bibiliya wagiye ivuga neza ko ese si byo hanze ariko hari abantu basigaye bifashisha bibiliya mu kuyobya abantu koko se ukajya kubona ukabona nk'ijambo ashatse nk'akajambo kamwe njya mbona baba ati bibiri iravuga ngo na bibiri yarabivuze kandi ari kuyobya abantu agira ngo abagushe mu moshya njyewe nkunda muri bibiliya ni indirimbo za Salomo ndanyumva uzumva ukavuga ati imitoma ni sawa buriya ntabwo buriya buriya kuba turiho kwa mukanya umugore ni umuntu ukomeye cyane niyo mpamvu ajya ari umunsi w'umugore nubwo umunsi w'umugabo ari buri munsi ejo ngo niba bataragupost inzu ubwo umunsi wa boyfriend ngo niba bataragupost inzu wiyakira umenye ko nta cyabaye kandi ufite ubukwe mwakutaha bwize ufite ubukwe mwakutaha ariko nta girlfriend ufite urimo urashaka kuzahura n'umuntu urazwi kumva itariki umwaka urazwi oya ikizwi n'ukwezi ni itariki hajya mbwe mu kwa kabiri ukwezi ni itariki birazwi ariko Sheri ntawe uhari ariko naza akabihindura sigaye amezi 13 naza akabihindura zigenda ntabwo umwaka ntabwo uramenyekana kandi ari umwaka utaha urabimbwiye umwaka utaha ntabwo ujya ugera nyamwe byawe ngo nzakwishyura ejo nkuko batejo ntabwo aragera umwaka utaha hari kampeni tuzaba turimo yo kugira ngo dukomeze gusigasira ibyo twagezeho ariko urimo uragenda ejo nabonye amatariki ari kwegereza umuntu yageze muri ya myaka nge ntinyamo ntabuze ko bajyana foti igaragaze mwana igaragaze nacyo ndekera ubwana bwanjye hanyuma se muri Sana Smart TV imeze bite Sana Smart TV imeze neza cyane ubu ni ukumva na ya gafite televiziyo Sana Smart TV ariko ntabwo nshaka gatabwa ati ubu ngubu arimo arabona ko hari uri kubireba akabona ni ntabwo yambaye MFS mwabana hari umuntu rero uri kubireba akabona biri kujya gusa nk'ururu cyangwa bisa nk'iroza ariko umuntu uri gukurikira kuri Sana Smart TV kubera ko ifite icyo bita 4K iguha amashusho ya 4K ubwo rero usanga uri kureba neza uko tumeze ushobora no kureba ukabona inambaye filime kandi inambaye rinete zisanzwe bitewe na televiziyo ureberaho ushobora kubwira rero ko ubu gahunda ari kugura televiziyo ya Smart TV hanyuma ugahabwa icyo bita bonus cyangwa se akanoza ngendo ka blender
urahabwa Brenda rwose imeze neza cyane urabizi Brenda mu minsi udafite note ya 45 gutyo ntupfa kwibona ariko iyo sana smart barayiguye kubera ko urundi amagurupe ntabwo agiri televiziyo gusa gishobora gukoresha bya electronics niyo mpamvu bakubwira ati hanyarukire nyaboneka ni mu mujyi ushaka kwandika 0793940 wandika ubutumwa bugufi ndetse ushobora no kuba wahamagara kuri iyo nomero hano ni nomero ushobora kwitabaza 0788 3905 79 katuzwinjira mu kipe ya muri UEFA Champions League umunsi niyo topic yacu no turi buze kuba duheraho imikino yagendaga iba imwe n'imwe igitandukanye umukino kundi tonyo tuvugano tusesenguraho kubera ko ku munsi weje kwisesa ku 45 ikipe ya Union Berlin cyangwa se Union Berlin mu gihugu cyo mu Budage yakinaga n'ikipe ya Sporting Braga ikipe ya Sporting Braga mu gihugu cya Portugal bityo rero kuranye ikipe ya Sporting Braga itsinze ikipe ya Union Berlin bitego bitatu kuri bibiri hakiri kare cyane ikipe ya Union Berlin yaje gutsinda igitego ku minota 30 cyatsinzwe na Beke mugihe n'umundi Beke captain wabo yaje gutsinda igitego cya kare ku minota 34 b'iki gico cya mbere kirangira ari igice cya mbere kirangiye ibitego bibiri kuri kimwe kubera ko ni yakati yaje gutsinda igitego kuri ndwe ikipe ya Braga bityo birangira ari ibitego bibiri kuri kimwe igice cya mbere igice cya kabiri siko byaje kugera kubera ko ikipe ya Braga ku minota 51 yaje gutsindirwa witwa Bruma igitego cya kabiri cyo bari bahita banganya hanyuma Union Berlin ukomeza kwataka cyane kuko ngo iminota 4 gusa ku minota 94 ubwo ngo iminota 4 umunota kane w'inyongera witwa Castro aza guhita atsinda igitego cya gatatu mu kintu rangira ikipe ya Union Berlin itakaje insinzi yabo kuri ubu ngubu ikipe ya Union Berlin akamacu narebaga ariko Union Berlin nabonye yikaza mu gice cya mbere abizi ko yari anaguye Real Madrid yari ayigoye muri match ubanza kuri Union Berlin ifite ubusa bw'inota Real Madrid urabiyuka ko Jude yatsinze ku minota 94 rero nejo ikipe bita Braga bari bayimanje ibitego bibiri irazira byishyushyiramo n'icya gatatu bivuga ngo yatsinze ibitego bibiri mu gice cya kabiri kuko hafite mushaka yarangiye ari ibitego yabanye ibitego bibiri kuri kimwe bibiri kimwe kuko yaje yishyura ishyiramo icya kabiri ishyiramo n'icya gatatu Union Berlin ni ikipe ibitego byiza by'amashoti cyane ikipe yakinye muri Portugal nzima ibitego cya kabiri cyari igitego cyiza pe hanyuma ubu ngubu tuvugana se Sporting Braga ari Sporting Braga na Napoli byagenze bite na Napoli Napoli yarayitsinze kuko Napoli ifite amanota atatu Napoli yari Sporting Braga nayo ifite atatu hanyuma ubwo ngo rero nuko nko bimeze ku mukino wabaga icyo navuga ku ikipe Union Berlin yaje mu bintu bitari byayifite abakinnyi bakuze ba Bonucci wenda Becker ni umusore mwiza w'umwataka wabo nawe ariko arakuze kapiteni wa niyo mbere yari amaze imyaka 21 aza mu Champions League urumva ntabwo ari ibintu byayirimo nuvuga ngo nabo ni abashyitsi nka za Arsenal izo zari zimaze 7 hanyuma Arsenal buretse Strasbourg yakinaga n'ikipe ya Real Sociedad birangira ikipe ya Real Sociedad itsinze ibitego bibiri ku busa ni ibitego rero byaje gutsindwa ibitego byaje gutsindwa kiri kare cyane ku munota wa 7 igitego cyaje gutsindwa na Oyarzabal hanyuma ndetse n'uwitwa Brace Mendes akaba bakinnyi batsinze ibitego ku ndwi ikipe ya Real Sociedad bityo umukino urangira ari ibitego bibiri byabonetse mu gice cya mbere cya Sociedad ku busa bw'ikipe ya Strasbourg yo mu gihugu cya Autriche byari ngombwa byari bikene nubwo yisanzwe aba ariko byari ngombwa cyane byari ngombwa kuko hari amakipe ubundi navuga ngo i Champions League niyo mpamvu kenshi akera twahitaga ngo ni amajoro y'abagabo ni ibintu bigira ba nyirabyo ari ukuntu nyine ubona nta gutungurana kubamo niba ikipe ibimenyeye iraza ikagusekura nubwo habamo gutungurana ariko biba gake nyine ni gake abajya muri Champions League barimo kugira ngo kubera ko ntabwo ushobora kubona Champions League umwaka warangiye atarimo surprise nyine surprise barimo match surprise ntabwo igihe uzabibona niyo mpamvu twagiye kubona tukabona Inter irakukujigeza kuri finali twabonye za Ajax zageze mu cyakabiri za Ajax zaraza Monaco zarakukuje nibyo ndi kukubwira ako ko ni kabura ari Zejuma se yambariye kuteri adukurikiye Zejuma bari kutumonitaringa Zejuma bari kutumonitaringa ariko komeza tubwire kuri ngo ni nuko bimeze niba mama nakubwiraga ngo ariko iyo bikiri hano mu matsinda ubona ko nta gishya kiba gikomeye amakipe yikurushira gusekura usibye ko gutungurana nyine nge nubwo mwe mwatunguwe nge nkurikije uko nsanzwe nzi
amakipe current form zayo yo muvuga ngo hari zatunguwe ntinyamu ari nazo tujye kugaruka ari ku munsi ubwo ku isa isa 1945 yo mikino ibiri yabaga ku isa isa 3 umukino warimo urahuza ikipe ya Bayern Munich ikipe ya Bayern Munich ndetse n'ikipe ya Copenhagen umukino rero waje guhuza ikipe ya Bayern Munich maze ikipe ya Bayern Munich itwara neza itsinda ikipe ya Copenhagen rero reka ngire ko ice cy'ambere cyaje kurangira rwose nta action imibayemo nta karate ntara ramplasoma ndetse nta n'igitego kibonetsemo ariko umunota 55 witwa Lucas de Lager yaje guhita atsinda igitego ku ruhande rw'ikipe ya Copenhagen maze ikipe ya Bayern Munich witwa Jamal Musiala umusore ukiri muto cyane uri muri garagaza aza gutsinda igitego ku munota 64 kuri pasi yarahawe na Mazaru umusore w'umunyamaroke ku munota 83 byagoranye cyane kubera ko yaramaze gusimbura Laimer aza guhita atsinda igitego akaba yitwa Matthias Telli umusore ukiri muto cyane kuri pasi ya Thomas Mura n'icyoza kurangira ibitego ari ibitego bibiri kuri kimwe acyatugura kuri Bayern ari gutsinda umusubirizo kuko ibaye match ya kane ikurikiranye abonamo igitego kandi ari super sub azasimbuye gira ngo wenda Eva agende bamafoto rwose mu feeling nacyo navuga ko ikipe ya Bayern Munich ubigize amanota 6 Copenhagen yari yamanje kwikazamo gacye abantu bavuga ati se uko byagenda kose kiraboneka kuko ni umukino bari bari no kureba hakurya uko byifashe bari mu itsinda rimwe na Manchester United Bayern Munich bibiri kugaragara ko muri ibi bihe ntagira afatisha neza hadi CC ya Tuchel Thomas Tuchel ubona ko gutsinda kwe biri kugorana biri urebye no muri championnat ubushize yatsinzwe na Leipzig buryari yatsinze Manchester United ibitego 4-3 ubona ko ari kwinjizwa cyane so bya like riko ashobora kuza kwinjizwa ariko nubundi Bayern Munich ifite ubusatirizi bukomeye ikipe ya Manchester United yari yagiye yari iri mu gihugu cy'iwabo mu Bwongereza kuri Old Trafford maze bakina n'ikipe ya Galatasaray biranye ibitego 3-2 abakinnyi babanjemo ku mpande zombi harimo mu izamu ry'ikipe ya Galatasaray harimo umuselera umusore w'umunyayirigwe hakazamo muri defense witwa David Sanchez hakazamo Bardaki ndetse na Angelino hamwe na Sacha Boye mu gihe muri mediana harimo bari bakinisha system ya defense yakinisha system ya 4-2-3 umwe abakinnyi babiri bakinaga imbere ya defense harimo Lucas Torreira ndetse n'umusore witwa Kan Ayhan hanyuma rero abakina batatu imbere nyuma y'umwataka barimo Wilfried Zaha barimo witwa Akituri Koglu ndetse n'uwitwa Tete umusore w'umunya Brazil imbere yabo gato rero witwa Mauro Icardi hanyuma mu izamu ikipe ya Manchester United muri system bakinyemo ya 4-3-3 mu izamu harimo witwa Andre Onana Amrabat ari kuri gatatu Victor Lindelof Rafael Varane ndetse na Diego Dalot abo ni abadefenseri baba bafite hanyuma rero witwa Handba ndetse n'uwitwa Casemiro na Mason Mount bakinaga ari batatu inyuma ya Bruno Fernandes ndetse n'uwitwa Hojland hamwe na Marcus Rashford umukino ugitangira rero bigoranye cyane rwose ikipe ya Galatasaray aza guhita yinjizwa igitego ku munota 17 gitsinzwe na Rasmus Hojland kuri pasi nziza yarahawe na Rashford ari ku munota 23 witwa Wilfried Zaha rwose kuri pasi yarahawe na Sanchez long pass ndende maze ahita atsinda igitego cyiza cyane hanyuma igice cya mbere cyaje kurangira igitego kimwe kuri kimwe ku munota 67 n'umuntu Hojland warakomeje gutsinda n'ibitego bakaza kubyanga yaje gutsinda igitego cya kabiri maze ari ku munota 71 witwa Arthur Koglu aza guhita atsinda igitego cya kabiri kandi rw'ikipe ya Galatasaray ku minota 17 Casemiro nibwo yaje guhabwa ikarita y'umuhondo ya kabiri maze ikipe ya yatabwe ikarita y'umutuku maze ikipe ya Galatasaray tibona penalty yatewe na Mauro Icardi ariko ubwo ngo ni ku makosa yari yakozwe na Andre Onana wari watanze pase nabi Mauro Icardi wafashe uwitwa Casemiro baramuteze bita birangira rero uwitwa Casemiro uwitwa Mauro Icardi penalty yawushije ahita ayihanze ariko ntibyatinze kubera ko nyuma y'iminota 4 gusa uwitwa Mauro Icardi gutsinda igitego n'umundi kuri passe y'umutwe kuri assist y'umutwe ya Sanchez maritse umukino urangira ari bitego bitatu by'ikipe ya Galatasaray ku bitego by'ikipe ya Manchester United yakuburiye ikipe ya Manchester United niyo mpamvu umunota umwe niyo mpamvu kenshi ngiye nkunda umutoza witwa Jose Mourinho akubwira ko ubundi ntago wagakwiye kwishora muri competition utagira experience nimwe so Manchester United rero iri kugorwa n'abakinnyi ba nakita ko badafite experience icyo ni cya mbere
kagorwa na defense yabo itari stable kuko ni Rafael Varane uve mu mvune afatanije na Lindelof na uyivuyemo kuza duva ufite squad effective noya bikaza gutuma uraza guhita ubashyira kuri iyi kipe nga Galatasaray ifite experience zingana kuriya nugira ngo Manchester United yatsinzwe na Galatasaray yatsinzwe na experience ikindi cyakabiri Manchester United iri kuzira ntago umuzamu wabo ariko babanira Andreo Onana ubona ko nta gahinduka yese cyo cyo gusa cyo navuga ku kipe ya Manchester United wenda irimo irazira ahubwo kubera ko nuramukurebye muri defense yawe kuko niyo tumo tubarimo baribandaho cyaravanga no hari ikibazo cyane kano kanye uri gufata mu labad umukino uza gukina gatandatu muri Mediane ukamushya muri defense kubera ikibazo cy'imvune yakinye kuri gatatu sinzi impamvu kuri gatatu sinzi impamvu abantu barimo baravuga ko Manchester United Diego nibyo byose n'umwe bavuganye ndabyumva ariko babanze banarebese Manchester United bakinyo bose bafite yakurike kano kanya gatatu yabo ariho Luke Shaw azagaruka muri no minsi yavuba ariko yaravunitse sibyo hakazamo uno Sergio de Guiron agora menje azazira hakazamo Malaysia uno kimwe sakina kuri gatatu bose baravunitse wazaza mu kwa 10 nujya kuri kabiri urasanga Wan Bissaka yaravunitse kuri ubu ni Dalo bajyaga banahengeka byiza kagira gatatu kubera ko Bissaka ararakana kina neza nujya mu mutima wa defense urahasanga Lisandro Martinez abona bakinyi bavunitse bikipe ya Manchester United ikibazo dukomeza kukita umutoza mubi n'umuzamu mubi cyatuna kita ibibazo bafite bindi biri rusange reka tubanze tunarebe dusubize amaso inyuma turi abakinnyi bagihari kuko ntago batangiye sezo baravunitse batangira sezo Manchester United yagaragazaga ko ifite ikibazo cyane cyane ifite ikibazo abantu bita muri Mediane yabo nyuma yuko barekuye Fred nyuma yuko Matonina bari bazanye Amrabat ni si match ya kabira kinyingi ariko gukina gatatu nyine yaje mu bazo by'imvune none si akicaza Casemiro barakina na kazi system ya kaseri babiri nyine nibyo ndi kukubwira nyuma Bruno Fernandes akina imbere mundi abadefense babo bari beze ku bwenge cyipu ryo nanayipanga ntakunda yandi mahitamo ni wana nubuza kujya mu izamu kabiri wakira Wan Bissaka nushako nashyira Dalo gatatu urashyira Luke Shaw gatatu ya mbere nziza mu kipe ya Manchester United n'ubwongereza igira iforme ibihari abari nziza umutima defense wacyo Valane experience ndetse na Alessandro Martinez abadefense ribeza ko twarabonye umwaka washize kugira ngo babatoborere mu byaga bigoye harangiye batsinze match ya mbere ya kabiri ntiyayi batsinda njye ngo ibyo bantu barabyibuka muri Mediane ufashe wa kaseri wari ugafata urakinisha system ya defense ya kane kabiri gatatu rimwe uhita ufata ma Amrabati na Casemiro imbere abashyire Bruno Fernandes mu hagati kurandura umwashyire Sancho urundo washyire Rashford watakisha Hojland iyo ni ikipe yabikomeye ariko ikibazo mu bakinnyi bose mvuze harimo Martinez nta urimo yaravunitse harimo Luke Shaw yaravunitse uri kumva ikintu bibaza guhita bipfa uwitwa Martinez ntaze mu kibuga nako nagaribuze kuza mu kibuga uno Amrabat nagaribuze kuza mu Mediane atajya gatatu bahita kiraho Mediane ya Eriksen arakuze umukino gukimo 60 gahita avamo cyangwa se kuno Modric yagiye mu kibuga bakishyura nje ndi kuva ikipe ya Manchester United Diego nibyo ntago ndibukibakana kuko ifite abatoza batari beza pe ndabyumva ariko se tuvuga ibyo gusa ntitunane icyo zifite abantu biko ikipe Arsenal ya Arteta umunsi yatsindwaga imikino 3 ya mbere harimo Brentford yazamukaga batsindwa imikino 3 ya mbere afite ubusabwa 19 na Chelsea n'uvari yabatsinze na Man City na makipe 3 yabatsinze byikurikiranye harimo amakipe yagwa birakomeye ariko ntago bari bagako Thomas Partey yararwaye COVID nibarebaga ko Gabriel Martinez nta waruhari nibarebaga ko Grant Zaka nta waruhari hari abakinnyi benshi batari bahari ariko bamaze kuza ikipe Arsenal yari yadabusigira yigira muri Europa League abantu batarabitekerezaga kucyo batari batekereza cyane ku mvune z'ikipe ya Manchester United kurusha uko batekereza cyane ku bibazo biri mu kipe ya Manchester United hari ikintu kimwe uri kwirengagiza ko kubugira ngo umutoza tumwite kare umutoza mwiza cyangwa umuhanga nuko afata umukinnyi utari kuri nivo akamushyira kuri nivo nziza nge byo umutoza sinabyanze umutoza bwo ni ikibazo impamvu nibuze kuvuga ko ari ikibazo impamvu nibuze kuvuga cyo ko ari ikibazo nibuze kwisobanura ngo uciye mu ijambo sorry ari witwa Sancho umukinnyi mwiza bwo kano kanya ari kuba ari kwifashishwa kano kanya ari kuba akeneye kubera ko no Anton yagize ikibazo gituma atari buzogaruka mu kibuga neza Sancho afite ikibazo n'umutoza Sancho yagiye ikibazo na Cristiano Ronaldo Sancho afite ikibazo n'umutoza Cristiano Ronaldo yagiye ikibazo n'umutoza umutoza arimo arajya kugura agatira Sabitzer agatira uno umwataka Vegost akajya kugura abakinnyi ba Onana abona abandi bazamubeza bahari wende ikibazo cy'umutoza ndacyumva ariko ikibazo nakubajije
koko tubyemere ko ari kibazo cy'umutoza gusa ikibazo cy'imvune cyo nikirimo ni Manchester United idafite effectif ihagije icyo navuga kuko nubundi niba ari kintu cy'ambere rujya uba witeze muri Premier League umusana ntabwo uribuze kumbwira ngo Chelsea iribuze kwitwaza imvune ifite kandi ikipe ya mbere yayo yose iri hanze ifite imvune ntabwo uribuze kumbwira ngo wenda Bukayo Saka reka turebe ko adatinda cyangwa se umbwire ngo nta Declan Rice na Thomas Partey nta nta ngo umbwire ngo Arsenal ngo najye imbere Man City ngo yakuzwe ngo kibazo ngo ni imvune ikintu kiba gihari iyo wagize erreur cyangwa se navuga ko wagize uburangare muri recruitment muri mercato zawe ugakora recruitment idafite uva ngo umwanya nuko umwanya kundi bura Guardiola afite ukuntu abafite nka elima zose z'abahanga ku mwanya umwe ko bigiye kumugora aragenda ndaka ukabizi ko bigiye kumugora ariko umunsi wa none Guardiola nakina zawe na ariko umunsi wa none nzabikubwira ku cyumwe Manchester United nta bisubizo ifite yaba mu busagarizi ya muri cyose cy'umutoza nacyumvisha nacumvishe pe nyine abo bakije ako nakubajije kufunika kwa si kibazo ariko se abasigaye bo bamizaho kano kanya kano kanya uramutse ufite kano kanya uramutse ufite aba bakini bikipe match tuvuga wenda tenaga baramwirukanye bazanye ndu mutoza mwiza bashaka cyangwa bifuza kano kanya ikipe ya Manchester United hari kintu yakore igitandukanye n'ikiri gukora uyu musana nakubwiye ngo Manchester United ijya gutangira aba Bisaka yarabatangiranye abo ba Rukisho uvuga yarabatangiranye yego inatangiye ntabwo yatangiye ariko Manchester United ikibazo style nawe gifite iracyafite ikibazo cy'imikinire nuba ngo system ya Manchester United yubakitse nabi ku buryo utavuga ngo ni ibintu byibura bitanga icyizere ko mu kwezi kumwe cyangwa amezi abiri Manchester United izaba iri on top cyangwa se yagarutse mu bintu irebye Chelsea ubona ko iragata cyane ariko ubona system umutoza ni hinduka iyo ngiye ni ikipe ya Manchester United twari dutinzaho dore ko mu ino minsi bitari kugenda neza cyane ariko yaba champion na Champions League ntabwo uri kugenda neza ntabwo uri kugenda neza hanyuma reka nkubwire ko rero muri kino kiganiro tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa benshi bagiye batandukanye tuba turi kumwe na Intracofits ni ikirungo uha inkoko zawe ubundi nyuma y'ibyumweru bitandatu rwose zikaba zimaze gukura ni ikirungo rero gituruka ku mugabane w'Uburayi akaba ari ikirungo gituruka mu ruganda Super Fresh iki kirungo rero ni ikirungo n'umuntu ushobora kuha inkoko zawe ubundi zigatera igira ifite umuhondo w'umwimerere reka mbwire ko tunafite rero ingufu gin limited amoko 10 y'inzoga bakora kandi ikinyobwa rwose gisembuye ariko kitagira ikibazo na kimwe giteza ku mubiri w'umuntu amahanga ova ku byo ku mutwe kurya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye rwose mu ngufu gin limited ntago wabihasanga na amoko 10 agiye atandukanye rwose urubuze gusanga ku masoko agiye atandukanye mu turere twose twa hano mu Rwanda ndetse n'uwifuza kujya kuri depo rya hano munsi ya Kigali market cyangwa se hano munsi y'isoko rya Nyarugenge akambwira ko tunari kumwe rero na Rwanda Form imfura mu nganda mu gukora matera imyaka 40 rwose irihiritse ikora matera kandi z'umwimerere imigongo yacu imeze neza kubera kuryama kuri matera dore ko kuryama kurya igihe cyo kuryama mu buzima bw'umuntu ari bitatu bya kane kadukurikira ndetse n'ubutumwa bwa Kigali Vision Sport ubundi tugaruke mu kanya niba wifuza kwambara imyenda ya sport myiza ndetse n'ibikoresho byiza bya sport wowe gana muri Kigali Vision Sport reka tubikurikirane ubundi tugaruke mu kanya Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52 ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru
ukazabara ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatoza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Sirekare ngubwire ko tugarutse makuru ya 10 mikino ariko ngubwire ko nagara umukino wa Manchester United gusa waje gutungura abantu ngo n'umukino w'ikipe ya Arsenal yakinagamo n'ikipe ya Lens n'umukino wabereye mu gihugu cy'Ubufaransa aho ikipe ya Lens yarakira ikipe ya Arsenal. Ikipe ya Arsenal rero yakinaga umukino ariko ikipe ya Lens umutoza wabo Frank Heis ngira ngo rwose yivye akomeza kugenda baha amafoto rwose ya Champions League nta kibazo yari abanjemo mu izamu witwa Brice Samba umusore rwose uri muri twara neza cyane ariko wavukiye mu gihugu cy'Ubufaransa akaba afite ubwenegihugu bwa Congo Brazzaville ndetse na Centrafrica ndetse yakinisha defense ni batatu yakinisha systeme ya defense ya gatatu gatandatu urimwe yakinishije witwa Gadit ndetse na Kevin Danso n'uwitwa Medina mu gihe muri Medina yashyizemo witwa Napalis Mendy ndetse na Abdou Samedi hanyuma abakina ari abamediateri bakinaga inyuma y'uwitwa El Wahi n'abagera kuri bane barimo Machado barimo Thomason ndetse n'uwitwa Florian Sotocha ndetse n'uwitwa Frank Wiski abanga ni babanjemo rwanda rw'ikipe ya Lens mu gihe ikipe ya Arsenal babanjemo David Laya umusore w'umunyespanye Tomiyasu Saliba Gabriel Magalhaes ndetse na Zinchenko akaba defenseri abakina mu mediane bari bari Martin Odegaard Declan Rice Kai Havertz Leandro Trossard ndetse n'uwitwa Gabriel Jesus hamwe na Bukayo Saka waje no kuvunikira muri uyu mukino ikipe ya Arsenal ibikubiswe na Lens. Ni karibu bayihaye ni umutoza utamenyereza ligue ni Lens igifite akimamenyeranye beza yongeremo abanyafurika bashoboye ni iki cyabayo ikipe ya Arsenal twihuse rwose ngo uhaye umuntu tumwe kuvuga kuri Arsenal naho ntago nkugeza ni ikipe ya Arsenal navuga ko ndacyagaruka ku kibazo cya effectif uyu munsi wa none twese twabonaga ko tuvuga ati Bukayo akamaze gukina imikino myinshi nubushi nasezishize ntigeze aruhutswa iki gihe cyari gihe cyo kuruhutswa kuri Lens ariko kubera ko nta bindi bisubizo Arteta afite no gukinisha Bukayo Saka ikibaye nuko avunitse uyu munsi none nyine y'ikipe idafite transition cyangwa se uburyo bwo guhinduranya abakinnyi bitewe n'umukino uko bigenda kose ibi biraba wabonye ko ari ikibazo cya igitego batsinzwe cya kabiri igitego cyaturutse ku munani kandi ni ibitego byose byagiye biva hamwe ku mpande za Arsenal. Arsenal nanone utatinya kuvuga ko ifite gatatu na kabiri bidahambaye cyane ku buryo wavuga ngo ni abakinnyi bo gucungira so nicyo ngicyo navuga yazize effectif idahinduka igizira n'umunaniro kw'abakinnyi bose barananiwe n'abakinnyi yakoresheje sezisize yirukanwa kuri Man City ni navuga bagarutse uyu munsi wagakwiye kubafasha ni Declan Rice nawe hari so uyu munsi none yakinnye ariko avuye mu mvune nicyo navugaga nawe ntago araba fiti ijana ku ijana ku buryo wavuga ngo ni umukinnyi wo gushingiraho indi mikino rero yabaga n'ikipe ya PSV Eindhoven yakinaga n'ikipe ya Sevilla banganya ibitego bibiri kuri bibiri hanyuma rero reka nkubwire ko undi mukino wabaga rwose wari umukino wa rukomeye wa ikipe ya Real Madrid ndetse n'ikipe ya Napoli bityo biza kurangira Real Madrid itsinze Napoli ibitego bitatu kuri bibiri akura amanota atatu yakuye mu gihugu cy'Ubutaliyani dore ko possession de balle banganyaga 50-50 ko byaje kugenda rero mu kibuga nuko ku munota wa 19 uwitwa Ostergaard yaje gutsinda igitego ku munota wa 19 rwose cy'umutwe hanyuma ku munota wa 19 na 5 yaza gutsinda igitego bahita bacyanga hanyuma rero mu munota wa 27 uwitwa Vinicius Oruvye mu mvune yaje gutsinda igitego kuri pasi yarahawe na Jude Bellingham ku munota wa 29 uwitwa Edward Camavinga yaje gwa ikarita y'umuhondo hanyuma rero uwitwa Jude Bellingham ku munota wa 34 kuri pasi yarahawe na Edward Camavinga yaje guhita atsinda igitego cya kabiri bityo igice cya mbere kiza kurangira ari ibitego bibiri ku by'ikipe ya Manchester United ya Real Madrid kuri kimwe cy'ikipe ya Napoli ariko siko byaje gukomeza kugenda kubera ku minota 51 uwitwa Victor Osimhen yaje gutsinda igitego bavuga VAR isifura ko yari yaraririye hanyuma rero uwitwa Zielinski yaje guhita atsinda igitego ku minota 54 maze banganya ibitego bibiri kuri bibiri ngo ikipe ya Arsenal ya Real Madrid ikora remplacement bikuramo Camavinga ikiramo Mendy ikuramo Luka Modric ikiramo Toni Kroos ikipe ikomeza akwataka ariko ni ikipe ya Napoli niko yagenda gukora ama remplacement agiye atandukanye ku munota wa
birindwi n'umunani rwose ku ishoti ryatewe rya rikomeye cyane n'umusore ukiri muto cyane Fede Verdi aje guhita atsinda igitego cyiza ku ishoti ryo kunota mu 78 maze umuzamu akojeje ikiganza kubita ipoto ugarutse ukubita ku mutwe ku muzamu igitego gita kijyamo igitego cyatsinzwe ngo na Alex Merte umuzamu kipe ya Napoli akaba yitsinze iki gitego umukino urangira ari ibitego bitatu kuri bibiri bitatu y'ikipe ya Madrid ku bitego bibiri y'ikipe ya Napoli ikipe ya Inter de Milan yaje gutsinda ikipe ya Benfica bigoye yaje kwitsinda rero igitego kimwe ku busa ku 62 igitego cyatsinzwe n'umuhungu wa Lilian Thuram Marcus Thuram kuri passe yarahawe na Dumfries uyu munsi hari indi mikino igiye itandukanye ribuze kuba imikino ribuze kuba itangiye ku isaha isa 10:45 ikipe ya Atletico de Madrid yaza gukina ikipe ya Feyenoord mu gihugu cya Spain Antwerp yaza gukina ikipe ya Shakhtar Donetsk ku isaha isa 3 rwa rwatangiye kwambikana ikipe ya Celtic aza kwikina n'ikipe ya Lazio Roma Borussia Dortmund aza kwikina n'ikipe ya Milan mu mukino ukomeye cyane mu gihugu cy'Ubwongereza ikipe ya Newcastle rwose yamaze kugenda itaka umugi hari ya Newcastle rwose irahataka ku St Park James aze ivuga ko igomba kwakira ikipe ya Paris Saint-Germain ariko kanahitsinda hanyuma ikipe ya Leipzig aza kwikina n'ikipe ya Manchester City Craven Zvezda aza kwikina n'ikipe ya Young Boys hanyuma no mukino uzabundi kuba ku isaha isa 3 na mukino uza kuhuza ikipe ya Porto ni ikipe ya Barcelona. Uno munsi wanari he mikino buze gutsinda. Uno munsi dufite Barcelona iraza kwitwara neza. Harimo yesi ya Newcastle na Paris Saint-Germain. Cyangwa se ibyo byamaze bireke. Gira amakipe wanabuze gutsinda. Amawinis? Amakipe afite amahirwe yo gutsinda. Ikipe ziri mu rugo nyinshi zifite amahirwe yo gutsinda. Umuntu wese ugura ikipe mu rugo ziri butsinda. Ikipe zasohotse zifite ibibazo rwose ubwo na Porto tuvuge ko iribuze gutsinda ikipe ya FC Barcelona ubwo tuvuge ko na Leipzig iribuze gutsinda ese Leipzig Man City yava ariko ibintu uvuga kuri Leipzig ejo bundi wabibaza Bayern ikipe ziri mu rugo njye nazigura ama plus dro gutsinda cyakunganye nta nimwe iri butaka usibye Barcelona kuri Porto Barcelona irawucyura hose hanyuma reka mbwire ko mbere yuko turibuze kwerekeza mu Rwanda ubundi nkubwiye ko turi kumwe n'andi bafatanya ibikorwa benshi bagiye batandukanye tuba turi kumwe na Miriti Smart TV tuba turi kumwe na Matela Dodoma tuba turi kumwe na Star Times ndetse na Canal Plus Canal Plus rwose iri gutanga icyumweru cy'inyongera ni Canal Plus yajije attention Canal Plus wari urimo uragura bonoma wagura indi itarashira vuba vuba icyumweru cy'inyongera ni cy'umweru ni kenzo jurus ni cy'umweru cy'inyongera cy'umweru ni cy'umweru kimwe baguha ubwo ngo ni muri Canal Plus akaze nkubwira ibyabo muri buke yose wagura pana kuvuga ngo byari ni ngongo ngo ari buke runaka kureka mbikubwire ukuntu ibintu bimeze icyumweru cy'inyongera hamwe na Canal Plus kugiye kiguhesha iminsi 7 ureba ifata buguzi ryisumbuye kandi rero iyo ugiye ufata buguzi ryisumbuye iyo uguze irindi ifata buguzi iryo warusanganywe ritarashe rwaguha indi minsi 7 reka ngo rero nk'urugero uko umukiriya wa Canal Plus reka ngo ku mukiriya wa Canal Plus rero niba uguze ifata buguzi rya zamuka ku mafaranga 10,000 uhita uhabwa ifata buguzi rya zamuka na sport rigura amafaranga 20,000 hamwe n'icyumweru cy'inyongera uhabwa na Canal Plus biraguha amahirwe yo kudacikanwa na programme zitandukanye kandi zinogeye amaso ku mashene ya Canal Plus harimo championnat harimo ubwo champion ndetse na Champions League hakazamo amafilime mashya agezweho n'amashene mashya y'igiswahili ariyo KTN News hakazamo sinema zetu ndetse na ITV CTV ndetse na UTV hamwe na TBC1 hamwe na TBC2 reka rero nkubwire ko gukurikirana gahunda za programme za Canal Plus aho uri hose ukoresheje telefone ushobora kubakoresha telefone mudasobwa cyangwa se tablet yawe kuri application ya app Canal ka app rero ni imwe na pa eshatu na app ebyiri murukandikaho Canal maze ubundi uce ukubiri no gucikanwa n'ibiganiro ukunda cyane ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 2000 dukurikire ubwo butumwa ubundi tugaruka mu kanya Canal Plus Star Times dukurikire utunga Matera Dodoma na Multi Smart TV ubundi tugaruke nkubwira uko mu Rwanda byifashe Uruganda Multi Smart igisobanuro cy'ibikoresho bya elektronike byujuje ubuziranenge rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu twabafunguriye amashami atandukanye kugira ngo ibikoresho bibageraho mu buryo buboroheye birimo nka televiziyo za rutura
zo mu bwoko bw'ama Android izizwe nka Smart TV ndetse n'ama mashini atandukanye harimo imashini zishyushya utumashini dukora maji imashini zikora sandwich ndetse n'amakeke utumashini dutunganya macaroni n'izindi z'amoko yose duherereye mu nyubako ya Tropical Plaza muri etage ya gatatu ku muryango nimero E02 imbere neza y'ibiro bya Rege ndanga sukaho wadusanga mu nyubako ya Chique muri etage ya gatatu ku muryango nimero 002 ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero ziri kuri ekra yawe Marty Smarty make life smarty. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma. Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo. Gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho, gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera. Kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi, cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. Nucikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times kubiciro binogeye buri wese. Dore inkuru nziza, akira impano ku ifatabuguzi ryawe. Icyumweru cy'inyongera kirushijeho kuryoha nk'ikawa. Witegereza kubura amashusho kugira ngo ugure ifatabuguzi. Wari uzi ko igihe cyose uguze ifatabuguzi rishya irya mbere itararangira uhabwa iminsi 7 yo kureba ifatabuguzi ryisumbuyeho kandi ako kanya? Urugero, nugura ifatabuguzi ry'ikaze cyangwa zamuka urahita uhabwa amasheni yo kuri zamuka na siporo. Wagura zamuka na siporo ugahita uhabwa ifatabuguzi ry'ubuki. Ubu si uburyohe koko? Waba ufite ibibazo, inama watugira se? Abashinzwe ubucuruzi muri Canal Plus babateze yombi. Andar rwa Gasabo mu mikino irimo iragenda ivugwa cyangwa se mu rwatubye imikino iragenda ivugwa cyangwa se amakuru y'imikino y'Imana agenda avugwa cyangwa se agiye atandukanye cyo tugufitiye. Turagwera mu kipe ya Rayon Sports ku munsi ewejo yatangiye imyitozo anyuma yuko yatsinzwe imikino ya CAF Confederation Cup, ariko mu gutangira imyitozo atangiye imyitozo arabakinnyi badahari, harimo umukinnyi urimo Kalisa Rashid, harimo Hakizimana Adolphe, harimo Aimable ni Kalisa Rashid, Hakizimana Adolphe, Aimable na Aruna Musa Amajare yo kubera ibibazo by'uburwayi ndetse ni imvu. Hanyuma ariko reka nkubwire ko ikipe ya Rayon Sports irimo iritegura umukino igomba kuzakinamo n'ikipe ya Marine, akaba ari umukino uzabera mu karere ka Rubavu kuri Stade Umuganda ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10, akaba ari umukino amatike amaze kujya ahagaragara n'amafaranga 2,000 ahadatwikiriye ahatwikiriye amafaranga 5,000 mu gihe muri VIP ari amafaranga 15,000. Mu ikipe ya Kiyovu Sports twihuse cyane niba ufite ibaruwa hafi kugira ngo wabasomere ibyo Juvenal nawe yasubije perezida w'ikipe ya Kiyovu Sports. Kiyovu Sports Limited twihuse isome twihuse kuri Bwana Ndorimana Jean François Regis uhagarariye Kiyovu Sports Association n'umwe mu banyamigabane. Impamvu gusubiza ibaruwa yanyu kwa 26/23 Bwana, dushingiye ku ibaruwa yanyu yavuzwe haruguru mwanditse musaba ko imicungire ya Kiyovu Sports isubizwa. Tunejejwe no kubandikira ibaruwa tubamenyesha ko ibyo musaba ntibyumvikana kuko byakagombye kuba byemejwe n'abandi banyamigabane bagize Kiyovu Sports Company Limited kugira ngo byemezwe, cyane ko utari umunyamigabane umwe wa Ndorimana babwiraga. Bityo rero turasaba ko wasaba ko hatumizwa inama idasanzwe y'abanyamigabane bagize kampani kugira ngo ubagezeho icyifuzo cyawe ndetse no kwegera abanyamategeko bafite ubumenyi buhagije mu bya kampani kugira ngo murusheho gusobanukirwa uko kampani zikora, bityo bitume mudakomeza gukora amakosa mvukiye Juvenal bimenyeshejwe Ferwafa ndetse na board. Ibintu bizagira ryari kimwe mu bintu tuvuga mu ijambo rimwe
Juvenal isubije BCI urumva yababwiye ko BCI ari igikorwa cya company limited kandi company limited ntago igikorera muri association ngo BCI yayisubije urumva bari modoka bagendamo bahise bayisubije ya modoka yavuze ati rwose umushoferi amubwiye ati urahaguruka ngo hawe uburenganzira kubera ko BCI ni ya company nibyo BCI ni ya company umutungo wa company icya kabiri contra zose z'abakinnyi ba Kiyovu Sports Juvenal ni yababwiye ati byose biri kuri company ntabyo mubona yasabye rero ko hatumizwa inteko rusange ariko ndo Imana afite amakosa kuko nawe n'umunyamuryango wa company sinzi nibyo ko nafite amakosa n'umunyamigabane urumva nawe yashenye ikintu na warimo so rero urumva rero birasaba ko azawe agasobanurira abanyamigabane impamvu we avuyemo kuko urumva niba wirukanye Kiyovu Sports company bisobanuye ko nawe utakirimo Aya ni makuru ari mu kipe ya Kiyovu Sports ngo bivuze ko nimba company yahagaritswe ngo n'ibikorwa bya company cyangwa se ibyo yari ifite biri muri Kiyovu Sports nabyo bigomba guhita bisuzwa company cyangwa se bigahagarikwa gukora reka ngwire rero ko muri igihugu cya Tanzania muri Tanzania Football Federation naho bakinaga imikino igiye itandukanye kuva ku munsi w'ejo kugera kuri uno munsi ndetse no ku munsi w'ejo hazaza bazaba bakina imikino igiye itandukanye icyo wamenya cyo nuko ikipe ya Azam yaje kuba inganya ubusa ku busa ni ikipe ya Dodoma GG hanyuma reka ngwire yuko rero n'undi atari umukino wonyine wabaga kuko hari undi mukino wabaga mu gihugu cya Tanzania umukino rero wahuzaga ikipe ya JKT yahuzaga n'ikipe ya Mashuja igitimaze JKT itsinda igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Edward Sango hanyuma reka nkubwire ko uno munsi nabwo hindi mikino igiye itandukanye harimo ikipe ya Young Africans ziraza kwimanuka mu kibuga nyuma yuko yisubije ipeti rye ikerekeza mu mikino ya CAF Champions League mu matsinda yaza gukina n'ikipe ya IHF Kagera Sugar ikina n'ikipe ya Namungo Mutiba Sugar ikine n'ikipe ya Singida Big Stars ku munsi w'ejo nyuma yuko isezerewe mu mikino ya CAF Champions League hanyuma reka nkubwire ko umukino waza kuba ukomeye uzaba ku munsi w'ejo gahuza ikipe ya Prisons n'ikipe ya Simba Sport Club ikipe urutonde rw'agatego rwa shampiyona ruyobowe n'ikipe ya Azam FC n'amanota icumi ariko afite imikino ine ubwo ni makipe arimo Yanga afite amanota icyenda afite imikino itatu ndetse na Simba Sport Club afite amanota icyenda bafite imikino itatu aya ni amakuru y'imikino twari tugufitiye rero reka tugushimire aho rwose wari wadukurikiye warafashe umwanya wawe ukabana natwe mu gihe kingana n'iminota cumi n'itanu reka dushimire Muze Yves wari uri ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Santana mwese rero reka tubashimire ndetse nawe Jonathan wakoze cyane akoze cyane wese Serge hanyuma reka tukomeze kwifuriza kugira ibihe byiza n'umundi amakuru y'imikino mu makuru ya saa tatu yo kuri BTN TV muraza kuba mukurikira incamake ziyapfundikira za sport ariko reka ngwe ko no ku munsi w'ejo n'ubundi ku isaha ya saa sita muzamukurikira incamake yo makuru ndetse mukanakurikira ikiganiro Sports Zone ku isaha y'isaha saa tatu cumi n'itanu kujya ku isaha y'isaha munani ari nako mudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye zacu hose ni BTN TV Rwanda.